Abantu benshi kuri isi dutuye hari ibintu bibiri babazi neza ko bizababaho babyanga babyemera bigomba kuba mu buzima bwabo kandi bukazahura nabyo ibyo nabindi ni urukundo ndetse n'urupfu umuntu agira urukundo arakunda ndetse akanakundwa hari imvugo abasizi ndetse n'abantu bantu bagiye batandukanye bazi guhimba bahimbiye urukundo izi mvugo harimo ati ubukunda ntacyo utamuha ukunda wamwitangira cyangwa se ukunda wamupfira urukundo ni impumyi ndetse n'izindi mvugo nyinshi zerekeye urukundo abantu bagiye bahimba zerekeye imvugo nk'izo ngizo zigaragaza ko ukunda ntacyo utamuha cyangwa se ukunda wamupfira inkumi n'umusore bagize igihe cyo gushaka mu gihe bari gusezerana basezerana bavuga ngo tuzabana karamata bivuze ngo bazabana kugeza ku iherezo cyangwa se bazabana kugeza ku rupfu ibi ni byo umugore n'umugabo baba bifuza ko byazababaho bite n'urukundo ruri hagati yabo nubwo abantu benshi bagira urukundo kuri bagenzi babo bose ntabwo ariko bakitangira bagenzi babo cyangwa se abo bakunda kugeza aho yamwitangira akamupfira cyangwa se mu gihe agiye gupfa yamusabye ko bajyana akaba yabyemera ni bake cyane bakemera ko bajyana n'abo bakunda niyo yaba amukunda akajana iyo agiye gupfa aramureka akagenda wenyine uyu munsi muri Genix Media TV twabategura urutonde rw'abantu bapfiriye rimwe bakundana harimo abo byabayeho ku bushake bwabo abandi bikabaho batabiteguye cyangwa se batabiteganyije abapfiriye rimwe babihisemo harimo kuba barumvaga batasigana bikaba ngombwa ko umwe yigomwa isi akajyana n'uwo akunda urwo ni urukundo nubwo tugiye kwereka ingero z'ababashije kumenyekana cyane ku isi bapfiriye rimwe kandi banakundana ibi bintu byabaye ku bantu benshi cyane abamenyekanye abazwi ndetse n'abatazwi twageze kureba abagiye bandika izina bafite amazina azwi cyane mu isi abariho tubategurira nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye Jordan Patricks mwibutsa kubona subscribe share na comment kugira ngo mbashe kureba byinshi bitandukanye ko tubigeze umunsi ku wundi bye guys. Nk'uko twari twayobwe muri introduction yacu haruguru uyu munsi twabateguriye abantu bagiye bapfa bakundana bagapfira rimwe urukundo rwabo rugasibangana bite nuko bose bagendeye rimwe ku mwanya mbere turasanga bo bita Adolphe Hitler nyuma y'iminota 40 ashyingiranywe n'umugore we Adolphe Hitler yahise apfana n'umugore we reka tugaruke gato ku mateka y'umugabo bita Adolphe Hitler wabaye icyamamare abicyogere kuri iyi si dutuye hashize imyaka myinshi yitabye Imana uyu mugabo Adolphe Hitler yavutse mwaka 1889 avukiye mu gihugu cya Germany cyangwa se mu gihugu cy'Ubudage uyu mugabo Adolphe Hitler ku myaka ye 13 gusa ababyeyi be baje kwitaba Imana nyuma gatoya mwaka 1913 uyu mugabo Adolphe Hitler yaje kujya mu mujyi wa Munich aza kwisunga igisirikare cyangwa se ajya mu gisirikare mu gihe isi yose ari mu ntambara y'isi ya mbere
yaje kugirirwa amahirwe baza kumuzamurira iranga bamugira uwo bita kaporo cyangwa kaporali, ndetse kandi aza no kujoininga ishyaka bitaga National Socialist German Workers Party ryashinzwe mu mwaka w'1920. Uyu mugabo Adolf Hitler yagerageje gutera coup d'etat mu mwaka w'1923. Ishyaka bitaga Weimar Republic icyo gihe ryari no ku butegetsi riyobowe n'uwo bita Perezida Hindenburg. Iyi coup d'etat yaje guferinka cyangwa si coup d'etat yaje gucamo uyu mugabo Adolf Hitler kuko yari ariwe uyigaidinze cyangwa si uyoboye, bamukatira gufunga imyaka 5 muri prison cyangwa se uburoko. Nyuma y'amezi 6 gusa uyu mugabo Adolf Hitler yaje kurekurwa bitewe n'ishyaka yari afite ryari rikomeye cyane ryari rishaka guhirika iriri ku butegetsi igihe ishyaka rye bagitaga Nazi Party mu mwaka w'1933. Perezida wari uriho bita Hindenburg yaje kwitaba Imana, nuko uyu mugabo Adolf Hitler aherako azamura ubutegetsi bwe n'imbaraga ziwe. Uyu mugabo cyangwa se uyu muperezida wayoboraga Ubudage muri icyo gihe bitaga Hindenburg yaje kwitaba Imana mu kwezi kwa munani mwaka w'1935. Nuko uyu mugabo Adolf Hitler ahera ko zamura imbaraga ziwe ndetse n'ubushongore n'ubukaka bwiwe ayobora isi. Tubibutsa ko uyu mugabo Adolf Hitler ni umwe mu bagabo bateje intambara y'isi ya mbere ndetse n'intambara y'isi ya kabiri. Uyu ari umwanya wa mbere twabagezagaho ya couple ya mbere yitabye Imana bagapfira rimwe bakanajyanira rimwe, Adolf Hitler n'umugore wiwe. Dukomeje no ku mwanya wa kabiri w'abantu bapfiri rimwe banakundana bikababaho barabipanze cyangwa se bataranabipanze. Ku mwanya wa kabiri turasanga Julius na Ethan Rosenberger. Julius na Ethan Rosenberg bari Abanyamerika bakundana ariko bakaba n'abamaneko cyangwa se abatasi b'igihugu cy'Uburusiya. Julius umwanya yari arimo bamwemereraga kumenya amabanga y'ikorwa rya bombe atomike mu mwaka w'1951. Bombi bakurikiranyweho icyaha cyo kugambanira igihugu. Julius akatirwa igihano cyo kwicwa akubitishijwe amashanyarazi, ariko hari hataraboneka ibimenyetso bihamya uwo bita Rosenberg icyaha neza cyangwa se uyu mugore wiwe. Tariki 19 Kanama mwaka w'1953 nibwo yashyizwe ku ntebe ishyirwaho abicishwa amashanyarazi. Tubibutsa ko muri ino myaka yatambutse iki gihano cyangwa se uku kwica abantu bagambaniye igihugu babanyujije mu ntebe y'amashanyarazi nibyo byari bigezweho. Nuko uyu mugabo Julius bamushyize kuri intebe y'amashanyarazi ahita apfa ako kanya nta kintu avuze, muri make agiye nta banga na rimwe atanze. Rosenberg uyu mugore wiwe nawe yahise yihutira kumusoma, umugabo we umuriro uhita umunyiramo nawe ahita yitaba Imana bapfira rimwe. Iyo ni imwe muri couple cyangwa se ni bamwe mu bantu bakundanaga bapfira rimwe bakajyanirana bitewe n'urukundo bakundanaga. Dukomereje no ku yindi couple cyangwa se ku bandi bantu bapfiriye rimwe bakundana, turahasanga ku mwanya wa gatatu Dennis na Melanie Kaula.
Dennis na Melanie Kihura bari mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko Kahura akomeza gukora akazi k'ubwarimu mu buryo bw'ikiraka. Ku wa mbere tariki ya 24 Gicurasi 2010, ejobundi aha 2010, uyu mugore Kahura yasibye akazi nta mpamvu yatanze. Ishuri rihamagara umuhungu we Eric ngo ajye kureba ikibazo nyina yagize ageze mu rugo, asanga nyina aryamye mu kidendezi cy'amaraso mu gikoni. Yigi imbere gatoya abona na se nabo yishwe arashwe. Eric yahise ahamagara 911 ambulance cyangwa se imbangukira gutabara. Igitangaje nuko uretse kuba uyu mukecuru n'umusaza bari barashwe, nta kintu n'iki na kimwe kigeze kibwa muri urwo rwapapo. Polisi yakoze iperereza isanga ahakorewe icyaha hari agapapuro kanditseho ati bikemure. Iryo ni ijambo ryonyine rijya ryanditse kuri urwo rupapuro. Wakibaza ngo ni ibiki? Ni ijambo rimwe ariko rikubiyemo ibintu byinshi. Iperereza ryarasesenguye ingingo, risesengura ingingo ku yindi. Icyaha kiza gufata uwo muhungu bita Eric. Imenyetso bigaragaza ko ako gapapuro ari we wakanditse. Eric yari umucuruzi, umu businessman. Business y'uyu mutipe ngo ni Eric yaje guhomba, yisanga afite amadeni menshi agomba kwishyura byanze bikunze. Ibi byatumye yica se na nyina kugira ngo aragwe imitungo yabo, abone uko yishyura ayo madeni yari afitiye abantu benshi cyane. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na 12 urukiko rwamukatiye igifungo cya burundu uyu muhungu Eric. Iyi ni nayo couple yindi dusanga ku mwanya wa gatatu baje kwicwa barashwe bapfira rimwe. Dukomeje no ku yindi couple cyangwa se ku bandi bantu bitabye Imana bagapfira rimwe bakundana. Ku mwanya wa kane wacu turahasanga uwo bita Nikuran, wa kabiri Alexandrovich Domanova, ndetse n'umugore we Alexandra Feodorovna. Nikuray wa kabiri yategetse Uburusiya kuva mu mwaka w'igihumbi 1905 kugeza mu mwaka w'igihumbi 1917. Mu gihe arimo arayobora cyangwa se kuri manda y'uyu mugabo Nikuray wa kabiri, ubukungu bw'igihugu bwarazambye, abantu babayeho nabi cyane. Abasirikare bashakaga inyungu za rubanda bose bikize hamwe bakora ikipe ishinzwe gusubiza ibintu ku murongo cyangwa se gushyira ibintu ku murongo. Maze tariki ya 17 Nyakanga mwaka w'igihumbi 1918 Nikuray wari wahungiye muri kabi cyangwa se hasi ahantu hishe cyane, yaje kwicanwa n'umugore we n'abana be batanu n'abakozi be bane. Byumvikane neza ko bapfuye ari abantu bagera kuri 11, Nikuray n'umugore we, abana be batanu n'abakozi be bagera kuri bane. Abakozi kandi tubibutsa ko bari abakozi babizerwa kuri we. Uyu mwami Nikuray yarabizerwa cyane kandi n'abakunda. Muri make bari bakibamba kuri we. Uyu mwami Nikuray wa kabiri w'Uburusiya yicishijwe isasu abantu bose, ndetse n'abandi bari bari kumwe bo baje kwicishwa icyuma, ibyo bakunze kwita bayoneti. Kayinguko rero uyu ni umwami nawe waje gupfira rimwe n'umugore we cyangwa se n'umwamikazi we, bapfira rimwe kandi bakundana.
dukomeje no kuwundi mwanya wa gatanu w'abantu bapfuye bagapfira rimwe bakundana haraza ubita Ethan Nicholas na Carissa Horton. Kuri uyu mwanya turasanga uyu twavuze haruguru Ethan Nicholas na Carissa Horton. Umwaka w'2011 Ethan Nicholas w'imyaka 21 na Carissa Horton w'imyaka 18 bahuriye ahitwa muri Tulsa muri leta ya Oklahoma, aho ni muri leta zunze ubumwe za Amerika cyangwa se United States of America. Kuko uyu mukobwa Horton Carissa yari mushyashya muri ako gace. Ethan yakoraga mu ruganda rwa ice cream ndetse na mayonnaise, blueberry cream. Carissa yari umunyeshuri mushya muri kaminuza ya Oral Roberts University cyangwa se mu magambo ahinnye OLU. Nyina wa Ethan yasabye uyu muhungu ko banyereza uyu mukobwa Ethan. Ethan abyemerera mama we, amwemera ko aramufasha kugira ngo uyu mukobwa Horton Carissa bari mushya muri ako gace baze kumwe kumunyereza. Ethan na Horton bahise bakundana maze mu mpera za Nzeri mwaka 2011 bajyanye muri pariki. Abagabo babiri babaturuka inyuma barabarasa imodoka yabo ndetse nayo barayiba. Ku munsi wakurikiyeho nibwo imirambo ya Horton Carissa ndetse na Ethan Nicholas nibwo imirambo yabo yabonetse muri parike. Nuko abanyamakuru ba ABC News bagiye muri ako gace gukoresha ikiganiro abantu bahatuye, maze uwitwa Doreen Price avuga ko ubwo bwicanyi bubabaje cyane ndetse ngo yumva nta mutekano afite muri ako gace. Polisi yahise itangira guhiga iyo modoka yibwe. Bidatsinze polisi yabonye iyo modoka iparitse kuri apartema iri muri ako gace. Polisi igenda isatira umugabo bita Price ndetse na Gerard Davis bahise bayinagamo bayikubita ikiboko karava. Polisi nayo irakurikira utijugujugujugu amahoni sinakubwira, umuvuduko sinakubwira. Nuko polisi ikomeza gukurikira bageze imbere gato bitewe n'umuvuduko. Abo bajura ndetse n'abicanyi bagize banabi bari bafite baje kugunga. Nuko polisi ihita ibata muri yombi Price ndetse na Gerard. Inkiko zaje kubahamya icyaha cy'ubwicanyi maze bakatirwa igifungo cya burundu. Iyo nayo ni imwe muri couple cyangwa se bamwe mu bantu bakundanaga baza kwitaba Imana bapfira rimwe. Iyo nguko rero gira ngo mwabyumviye twagerageje kubiva imuzi n'imuzingo. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane bitabiye Imana rimwe bakundana kuva ku mwanya wa mbere kugera ku wa nyuma. Twagerageje kubasobanurira impamvu ndetse nimva n'imvano y'urwo rupfu rwabo. Ni ibintu bibabaje, bamwe byabawe babiteguye babishaka, abandi bibari nk'impanuka. Kugira ngo mwabyumviye nuko dusoje, ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikibazo, wanyura muri comment ubundi ukatwandikira. Ubundi hagati aho nakwibutsa gukanda subscribe, share na comment kugira ngo ubashe kureba byinshi tubagezaho umunsi ku wundi. Gukanda subscribe ni nkunga ikomeye kuri twebwe. Ibisanzwe mutegurirwa ibyegeranyo mukanabikizwaho nanjye Jordan Patricks. Komeza dukurikirane Instagram, Facebook, Twitter ndetse na YouTube tuba turi gukoresha. Nuko dusoje, nkomeje kubifuriza kugira ibihe byiza. Hasta la vista.